Kinshasa iri mu gihirahiro gikomeye. Intambara yo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ubu yavuye mu masasu gusa, kuko Generali Major Sultan Makenga yateye intambwe ikomeye cyane itarigeze ibaho, atangaza ku mugaragaro ishyirwaho ry'abayobozi b'abasivili bagomba guhita basimbura ubutegetsi bwa Felix Tshisekedi Chilombo mu bice byose M23 igenzura. Ihuriro rya AFC M23 riri guca amarenga yuko batangiye gushinga leta nshya yabo bwite igendera ku mategeko yabo. Reka tumanuke mu mizi y'iyi nkuru y'amateka igiye guhindura isura y'akarere Burundi, kuko ibi birenze kuba intambara isanzwe. Nk'uko amakuru agezweho abitangaza kuri wa gatanu tariki 24 Mata umwaka wa 2026, hari ubutumwa bukomeye cyane bwatangajwe na bwana Lawrence Kanyuka. Uyu mugabo usanzwe ari umuvugizi w'ihuriro rya AFC Alliance Fleuve Congo M23 abinyujije ku rubuga rwa X yashyize ahagaragara itangazo rirambuye kandi rikubiye mu butumwa buremereye cyane mu rwego rwa politiki. Muri ibyo yatanze ibisobanuro. Kanyuka yatangaje avuga ko bageze mu ntambwe idasubira inyuma yo guhindura no kubaka bundi bushya inzego za leta, cyangwa se ibyo twakwita state restructuring. Ibivuze iki mu by'ukuri? Bivuze ko AFC M23 batakiri mu ntekerezo zo kurwana gusa ngo bafate uduce, ahubwo ubu binjiye mu buryo bwa tekinike bwo gushyiraho ubuyobozi bw'abakozi ba leta. Kanyuka yavuze ko bari gukora ibi mu buryo buteguye neza kandi bufite gahunda kugira ngo bashyire abayobozi bashya b'injijuke bazasimbura ubuyobozi bwa Kinshasa mu bice bamaze kuyobora. Muri urwego hatangajwe ku mugaragaro isozwa ry'amahugurwa y'icyiciro cya mbere cyiswe Intake 001. Iri zina ryahawe uyu mutwe cyangwa se iyi promosiyo ni uongozi bora. Uongozi bora ururimi uongozi bora ni ijambo ry'Igiswahili risobanura imiyoborere myiza cyangwa se good governance mu rurimi rw'Icyongereza. Abayobozi bashya bakaba baje kongera imbaraga mu nzego z'abayobozi benshi bamaze guhugurwa kugira ngo bakorere mu bice byose byabohowe n'uyu mutwe. Inshuti bakunzi b'amakuru, reka twibande kuri uyu mubare twabwiwe. Uyu si umubare muto na gato. Abayobozi 395 nibo basoje amahugurwa. Lawrence Kanyuka akaba yasobanuye nk'umuyobozi cyangwa yabasobanuye nk'abayobozi b'inzego zibanze mu bya politike n'ubutegetsi, cyangwa se ibyo twakwita political administrative cadres mu Cyongereza. Abayobozi bahuguwe mu buryo bukomeye cyane, bahabwa ubumenyi n'ibikoresho bikenewe kugira ngo bazamure icyerekezo gishya kandi gisobanutse. Iki cyerekezo gishingiye ku bintu bine by'ingenzi tugiye gusesengura. Hari icyambere, guca burundu imikoranire mibi ishingiye ku busahuzi. Bivuze ko bashaka kurandura burundu ruswa, ikimenyane no gukoresha nabi umutungo w'igihugu, ibintu bavuga ko byaranze ubutegetsi bwa Kinshasa. Cya kabiri, kugarura ijambo n'imbaraga bya leta. Barashaka kwerekana ko ahantu hose M23 igenzura hagomba kuba hari amategeko yubahirizwa, umutekano usesuye, kandi abaturage bakumva ko bafite leta ibareberera itari yabaringa. Icya gatatu ni uguteza imbere kubana neza mu mahoro. Kongo yakunze kurangwamo amakimbirane ashingiye ku moko n'ivangura. Abayobozi bashya batojwe kwigisha abaturage kubana kivandimwe, bakareka kurebana y'ingwe, ahubwo bakubaka igihugu cyabo bafatanyije. Icya kane, kurandura burundu imico mibi n'ingeso zangiza umuryango w'abaturage, no kuvuga umuryango w'abanyekongo cyangwa niba twavuga abakivusiye, abanyakivu, kuko iyi leta niramuka ishinzwe n'ibizanashingwa ntabwo tuzi ngo izitwa gute. Kanyuka rero yavuze ko izi ngeso mbi arizo zashenye Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu gihe kirekire. Abashinja imiyoborere mibi cyangwa se failing governance y'ubutegetsi bw'i Kinshasa.
ubusesenguzi buratwereka ko M23 na AFC barimo gukora ibintu byarenze urwego rwa gisirikare bakinjira mu buzima bwa buri munsi bw'abaturage kugira ngo babereke itandukaniro riri hagati yabo n'ubutegetsi bwa Perezida Felix Tshisekedi cyangwa Faci Beto. Reka noneho tugaruke ku birori by'isozwa ry'aya mahugurwa. Ibirori byabaye ejo ku wa kane tariki 23 Mata 2026 byabereye mu kigo cy'amahugurwa giherereye muri teritwari ya Rucuru. Ku ibirori byarabereye i Rucuru bifite igisobanuro kinini cyane. Birerekana ko M23 n'ihuriro rya AFC bafite umutekano usesuye mu bice bagenzura ku buryo bashobora gutegura amahugurwa y'amezi menshi ndetse bagakora ibirori bikomeye byitabiriwe n'abayobozi bakuru b'igisirikare nta nkomyi. Muri ibyo birori umushyitsi mukuru wari uyoboye yari umugaba mukuru w'ingabo ziharanira impinduramatwara muri Congo Armée Révolutionnaire Congolaise AFC cyangwa M23, General Major Sultan Makenga. Ubusanzwe General Makenga azwiho kuba ari umugabo w'ibikorwa ku rugamba udakunze kugaragara cyane mu bintu bya politike za buri munsi, ariko kuba ari we waje kuyobora isozwa ry'amahugurwa y'abasivile ba politiki biratanga ubutumwa bukomeye. Birerekana ko igisirikare gishyigikiye byimazeyo inzego za gisivili mu kubaka ubutegetsi bushya. Ntabwo General Makenga yari wenyine. Ubutumwa bwa Lawrence Kanyuka bugaragaza ko uyu muhango wari witabiriwe n'abandi bayobozi bakomeye barimo umunyamabanga uhoraho Bwana Benjamin Mbonima hamwe na guverineri w'intara ya Kivu y'Amajyaruguru washyizweho na AFC Bwana Bahati Musanga Elasto. Hari kandi n'abandi basirikare bakuru benshi bo mu ngabo za AFC. Ibi byari nk'inama rusange y'ubuyobozi bw'igihugu ikoraniye i Rucuru. Mu ijambo rye yagejeje kuri aba bayobozi 395 General Major Sultan Makenga yababwiye amagambo akomeye cyane, amagambo asobanutse neza adaca ku ruhande. Yasabye abarangije amahugurwa bose ko ubumenyi bahawe batagomba kububika mu kabati cyangwa ngo bube amagambo gusa, ahubwo bagomba guhita bawushyira mu bikorwa ako kanya, bakora abaturage nta yindi nyungu bategereje. General Makenga yakomeje ashimangira ko iri tsinda rishya ry'abayobozi ari ryo shingiro ry'inkingi mwamba y'urugamba rwo kubohora igihugu by'ukuri ndetse no kwiyubaka mu buryo burambye ku gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Kugira ngo abizeze ko ibintu byahindutse, General Makenga yakoresheje imvugo ikomeye cyane agira ati ntabwo bikiri ibyo gutanga amasezerano gusa ngo bibe ibiganiro, ahubwo hagezweho ibikorwa bifatika bigomba kuzanira abaturage inyungu. Iyi mvugo ni nyinshi ikomeye ku banyapolitike ba kera bamaze imyaka za 40 babeshya abaturage bo mu burasirazuba bwa Kongo ariko ntibabakorere ibyo babemereye. Makenga yashakaga kubwira abayobozi bashya ko bagomba kuba abagaragu b'abaturage by'ukuri, bagakemura ibibazo by'imibereho, ubukungu n'umutekano batarinze kurindira ko hari undi muntu ubakemurira ibibazo. Kugira ngo basubize ubuyobozi bukuru bwabashyigikiye, abayobozi 395 basoje amahugurwa bafashe isezerano rikomeye imbere y'imbaga. Bahize ko bagiye gushyira imbaraga zabo zose n'ubwenge bwabo bwose muri uyu murimo w'amateka bahawe. Biyemeje gushyigikira no kugeza kure umurongo wa politiki na ideology y'impinduka iharanirwa n'ihuriro rya AFC M23. Nshuti bakuzi bacu, ukurikije itangazo n'ubu busesenguzi twabagejejeho, urabona neza ko ikibazo cyo mu burasirazuba bwa Kongo cyamaze guhindura isura mu buryo bugaragara. M23, ubwo ndavuga AFC M23, bavuye ku rwego rwo kuba abantu barwana mu ishyamba gusa, ahubwo bo barimo gushyiraho ubutegetsi bufite inzego zubatse neza. Iyo ufite abayobozi benshi bageze kuri 395 bahuguwe mu kwita ku baturage, uba wamaze kwigarurira, bivuze ko witeguye kuguma aho ngaho igihe kirekire ndetse
ukanereka amahanga ko ushobora gutanga imiyoborere abandi bananiwe gutanga. Ese mwe mubona ibikorwa byo gushyiraho inzego z'ubutegetsi za gisivile ku ruhande rwa M23 bizagira izihe ngaruka kuri politike yo mu gihugu cya Kongo? Ese leta ya Kinshasa yiteguye guhangana n'uyu muvuduko umutwe wa AFC M23 ugezeho wiyubaka inzego z'imbere cyangwa ubaka inzego zayo z'imbere? Ndabashimira cyane rero hamwe mwese mwafashe umwanya wanyu mugakurikirana iyi nkuru mu buryo bwimbitse. Ndabasaba gushyira ibitekerezo byanyu ahabugenewe, ukuvuga hasi muri comment section down below, mutubwire uko mubona iyi ntambwe nshya yatewe n'abarwanyi bahindutse abayobozi. Kandi like rero niba utarayikora ukore na subscribe. Ndabakunda cyane, turaza kugaruka mu yindi nkuru turi kumwe 5 kuri 5.